nari mbabwiye ngo ari ukugira ngo utazavuga Imana wumvanye abandi. Icya kabiri gituma Imana ikora ibitangaza yemeye ko ibyago bikugeraho, aba ari ukugira ngo Imana izagire abantu mwaza batemeye Imana usenga, Imana ikwiheshezeho icyubahiro. Ariko bavandimwe, ariko bavandimwe, aba ari ukugira ngo Imana izagire abo yambura ijambo. Mu makosa Imana idashobora gukora nubwo itagikora ikosa, ni ukugira ngo izagutabariraho abantu batakuzi. Nubwo wakwimuka ikora akantu gato ntazi ikazakugarura, bakabanga burya yamana ni Imana isumba byose. Icya gatatu, aba ari ukugira ngo abari inyuma barimo gucogozwa n'ibibazo bikomeye bakomezwe n'Imana yakuzamuye, bakomezwe n'Imana ikuvanyeho ngaho. Ntibasubira inyuma ngo bagwe, bakaba ngo yazamuye runaka, iracyari Imana ishobora byose. Ubimenya nibwo buzima bisama aradashira. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Reka mbasuhuze mu izina rya Yesu. Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu. Reka mbashimire ku ikaze mumpaye ryiza cyane. Nshimire n'inzira zose byanyuzemo kugira ngo ngere hano. Imana ibahe umugisha. Ndashaka kwakira abakozi b'Imana twazanye, ndagira ngo nabo bahaguruke babasuhuze mu izina rya Yesu. Uriya mujya mumubona batari bicara, uriya mujya mumubona yitwa Sekazuba. Mujya mumva bango ni from. Nuriya. Unaye ni umukozi w'Imana yitwa Vedasti, ni umukozi w'Imana, nshuti yanjye magara, tuganira ibyanditswe kandi bizima. Asante. Baje rero kumva icy'Imana ivuga, n'abandi mwese turabakiriye. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Reka nshimire cyane umukozi w'Imana umpaye ikaze. Imana imuhe umugisha cyane. Namwe mwese nabakunze murafashwa, nkunda abantu bafashwa cyane. Nitwa Pastor Eric Jean Damascene Habyarimana, ndi umukozi w'Imana hano i Kigali. Ni ubwa mbere ngera hano ariko nafashijwe. Umukozi w'Imana muka Pasika, niba ni bivuze neza, nyira Pasika. Ariko ngira ngo si kimwe subwo. Hanyuma Imana igomba umugisha. Biragoye rero kugira ngo ugire icyo ubona uvuga avuye ku gatuti. Bavandi, kwirarira ni bibi. Reka tujye twemera amavuta. Ubundi hari umuntu waho mu rusengero ukabona ntari mu mwuka, ntinya abantu babiri. Umuntu utaba mu mwuka nk'aho umwuka utabaho, n'umuntu uba mu mwuka nk'aho umubiri utabaho. Umuntu akaba ari hano yaje mu mwuka ariko ntari mu mwuka, kandi ukamubona ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ariko ameze. Rero tujye twemerana amavuta kabisa. Uravuga wa mugore we. Imana yamuhaye ubutunzi, ariko nanjye kubera ko natumiwe, mwihangane mvuge, shyireho agakeregeshwa kanjye. Ibya Yesu ntibishira. Yesu hari ibyo yasize adakoze, arabidusigira. Bizarangizwa n'ikindi gihe tutazi igihe kizabera. Imana ibahe umugisha. Dusome ijambo ry'Imana riri muri Esteri, igice cya cyenda, umurongo wa mbere. Umukozi w'Imana Vedasti niba uza kubona ahagurutse agiye, afite ahandi hantu agiye kubwiriza. Nimuze kugira ikibazo, wenda ngo nuko agiye bitameze bitatudarasoza. Esteri igice cya cyenda umurongo wa mbere, dusome twumve icyo Uwiteka avuga muri iri jambo. Twahageze dusome. Haravuga ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka. Abayuda baba aribo bagiraho ububasha ku banzi babo. Amen. Mwihangana ngasubiramo. Haraba ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka. Abayuda aba aribo bagira ububasha ku banzi babo. Amen. Ijambo gusa tugiye kuganira rito gusa ushobora gutahana ni ijambo rivuga ngo Imana mu byo ishoboye, ishoboye no kuvuguruza ibyo abantu bavuze. Ishoboye ibintu byinshi, ariko mu bintu Imana ishoboye
ishoboye no kuvuguruza iby'abatakwemera, iby'abanzi, iby'abantu bavuze, ikabimanura, ikazamura ijambo ryayo rikagira agaciro mu buzima bwawe. Wanasifiwe. Imana ni Imana ngari, iruta uko dutekereza, iruta n'uko tuyivuga. Kuko abacu bagiye bayivuga nk'Imana ngari, ndetse bakayitirira amazina y'ibyikoze. Ariko uyu munsi tuze guhagarara muri iri jambo rivuga ngo mu bintu Imana ishoboye, mu byishoboye byinshi, ishoboye no kuvuguruza ibyo abantu bavuze. Turaza kwifashishira ijambo ry'Imana, kuko yagiye ivuguruza abanzi bacu kenshi. Tubona muri Bibiliya ingero nyinshi mu bintu Imana ishoboye, rero nabyirabishoboye. Kandi uyu munsi uraza gutanga ikimenyetso cy'uko wahuye n'Imana muri uyu mugoroba. Reka mbisubiremo ntafite ubwoba. Uyu munsi uraza gutahana ikimenyetso, ndetse ugitera intambwe ya mbere ukivaha, uraza guhura n'Imana. Biraza kukubera uko ubyizeye, kuko Imana iturimo. Ni Imana ifite ishobora byose, ni Imana ifite imbaraga ziruta uko tubivuga twebwe. Ni Imana ifite imbaraga. Reka mbisubiremo ntafite ubwoba. Uyu munsi ukivana ikirenge hano, uratangira kubona ubwiza bw'Imana, uratangira kubona imbaraga z'Imana, uratangira kubona ubushobozi bw'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Mu mwaka wa 585 mbere y'ivuka rya Yesu, hariho igihugu cyitwaga Israheli. Hakaba n'ikindi gihugu kidomina kiri hafi aho, gifite imbaraga, gifite ubushobozi, ndetse cyiyubatse mu buryo bwose. Gitekereza ko cyamaze gufata ibihugu byose bihereranye naho, ndetse gitekereza ko gifite imbaraga za dominisi. Iki gihugu cy'Abakarudayi n'Abamedi n'Abaperesi, ibyo ni ibihugu byagiye bikurikirana. Ariko reka tubivugire hamwe kubera impamvu. Noneho rero ngo baraterana baravuga ngo, ariko kubera iki tudashobora gufata Israheli? Kandi mu bintu Imana yari yabwiye Israheli harimo amasezerano y'uko batazatsindwa, ndetse naho bazajya bagomba kuzagendana n'Imana ishobora ibintu byose. Ndaza kuvuga amateka makeya, ariko tuze kuvuga ngo mu bintu Imana ishoboye kuvuguruza ibyo abantu bavuze. Tuzi neza ko uwitwa Farawo yigeze gutanga itangazo aravuga ngo, ngiye ubwoko bwawe nyisiraheli ntabwo nzigera mbarekura. Ariko mu kindi gikombe hirya, Imana ibwira Mose ngo ngiye mvuguruje ibyo Farawo yavuze, haguruka nonaha mvuze ko azabarekura. Ntazanabarekura gusa, ahubwo azabirukana abavane mu gihugu cye, kuko muzamwamuteje ibyago. Mfite imbaraga ziruta iza Farawo. Imana ifite imbaraga zivuguruza mwuka byarama. Mwihangane mvuge Bibiliya, nkunda Bibiliya. Hanyuma aba Babiloni baraza bagota Israheli ngo bayigote, barayifata. Imana irabyemera. Hari igihe Imana ibyemera, ikemera ko tugirwaho n'intege nke, ikanemera ko ducogora rimwe na rimwe, ikanemera ko abanzi bacu batugireho ijambo. Impamvu aba ari ukugira ngo ikore ibitangaza bishingiye mu bintu bitatu. Icya mbere, kugira ngo utazavuga Imana wumvanye abandi, ugahora uvuga Imana ya Yosuwa gusa, ukavuga Imana ya Kalebu gusa, ukavuga Imana ya Dawidi gusa. Ariko ibishaka kugira ngo nawe uvuge Imana wiboneye ubwawe. Nibutse ijambo Yohana yavuze mu mwaka 95 nyuma y'ivuka rya Yesu, igihe umwami witwa Domisiyani yabanga mushakira abantu babanye na Kristo mbihanize, bafata uwitwa Yohana ubaga mu itorero ryitwa Efeso, ndafashijwe ngo bamugereho, baramufata, basangana umusaza waminze Yesu bitari amagambo, basangana umusaza wiyegamizaga Yesu mu gituza, basangana umusaza wumvishe Yesu, ngo bamufate. Barabwira ngo tugire impfu eshatu. Urupfu rwa mbere, dushobora kukuzirika ku ifarashi ukagenda ukonda umutwe hasi kugeza ubwo upfuye. Ati ibyo nta kibazo. Ijambo rya kabiri, baramubwira ngo twagufata tukagutwika ukihakana Yesu. Ati nta kibazo. Icya gatatu, twakubamba. Arababwira ngo nta kibazo, mukore ibyo mushaka. Bati ntabwo mwihakana. Ati simwihakana. Bati kubera iki? Arababwira ngo niyumviye ubwanjye, intoki zanjye zikamukoraho, maso yanjye akamwirebera, akazura abantu mbireba, agahumura impumyi mbireba, akabyaza abagore mbireba, agatanga ijambo mbireba, akavuga ntihagire umuvuguruza, agahamagara abapfuye bamaze iminsi ine ndeba, akazura umwana wa Yayiro ndeba. Aravuga ngo naramweretswe ndamubona, ntacyamunkuraho. Bo, mbere y'uko nkomeza, ndashaka mvuga n'abagore n'abarokore batanu, barokore batanu gusa babonye Imana, akaba nubwo inkuba zakubita atayivaho, akayibona bamuvuga, akayibona bamwanga, akaba yayibonye ahantu fasi furani, akayibona badahari, akayibona wenyine, akayibona bamwanze, akayibona asigaje rimwe ngo agapfa, akabona Imana. Ndagira ngo niba ari muri iri teraniro, azamura ibiganza bye byombi avuga ngo ndacyayemera.
ndashaka kuvugana nabo gusa abandi bashaka babyihorere. Erega hariho abantu bavuga Imana nubwo bapfa, nubwo imitwe yavaho. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Barabafata, baraza baragota. Nari mbabwiye ngo bari kugira ngo utazavuga Imana wumvanya abandi. Icya kabiri gituma Imana ikora ibitangaza, yemeye ko ibyago bikugeraho. Abari kugira ngo Imana izagire abantu mwaza batemeye Imana usenga. Imana ikwiheshereho icyubahiro. Ariko bavandimwe. Abari kugira ngo Imana izagire abo yambura ijambo. Mu makosa Imana idashobora gukora, nubwo itagikora ikosa, ni ukugira ngo izagutabariraho abantu batakuzi. Nubwo wakwimuka, ikora akantu gato ntazi, ikazakugarura. Bakavuga ngo burya yamana ni Imana isumba byose. Icya gatatu, abari ukugira ngo abari inyuma barimo gucogozwa n'ibibazo bikomeye, bakomezwe n'Imana yakuzamuye, bakomezwe n'Imana ikuvanyaho ngaho. Ntibasubira inyuma ngo bagwe, bakavuga ngo yazamuye runaka. Iracyari Imana ishobora byose. Imana yemera ko bagota Israheli, barayifata, batwara Abisirayeli mu byiciro bitatu: abanyabwenge, abatininya kujya n'abahanga. Barabatwara babageza Babiloni. Mu bo batwaye rero harimo abantu bari bafite Imana ishobora byose, barimo ba Danieli, ba Hezekiyeli n'abandi. Bagezeyo baravuga ngo nubwo Imana badukuye mu gihugu twayisengeraga, ariko Imana iri mu mitima yacu, turayigendana. Ni Imana yimukanwa, ntikangwa n'ibihe, iri mu mitima yacu. Baravuga ngo ishobora yemeye ko itigaragariza pfiriye, ariko hano Babiloni izahatwiyerekera. Turashimira Imana ko Imana yacu izatwiyerekera naho abantu batazi ko yatwiyerekera. Turashimira Imana yacu itananirwa, idakangwa n'urusaku twumva inyuma cyangwa uburemere bw'ibibazo turimo. Turashimira Imana ko ishobora kuvuguruza iby'abanzi bacu bavuze. Bagerayo batindayo. Hanyuma Danieli aza kuzasenga, asenga abwira Imana ngo Mana, ubwoko bwawe waretse bugataha. Imana iramubwira ngo humura bazataha, kubera ko Yeremiya yari yahanuye mu gice cya 28. Arabwira ngo imyaka 70 itari yashira ntago muzataha. Ariko Danieli asenze Imana, arabwira ngo igihe kizagera mutahe, kandi nzabagarurira gakondo yanyu, nzongera mbubake, kandi nzigaragaza nk'Imana ishobora byose. Ariko igihe mutari mwataha, byanze bikunze hano nziyerekana, ibihe bikurikirana nzagaragaza ko mufite Imana ishobora byose. Nubwo nemeye mugafatwa, ariko ndi muri mwebwe, nta uzabakandamiza. Byanze bikunze ni mu mpagara nzitaba, nzajya nigaragaza nk'Imana iri muri mwebwe. Ibyo byarigaragaje ku bwa Danieli, mwari bibonye wajugunya mu rwobo rw'intare, intare zibishutiye. Imana irazibwira ngo mudakora ku wasizwe, zirategereza ejo zirarya. Ibyo mwarabibonye ku mugabo witwa Saduraka, Meshake na Abedenego, ariko naratangaye. Mu bihugu 127, kuko icyo gihugu cyavaga muri mu Buhinde ukagera muri Etiyopiya. Hanyuma ngo umunsi umwe ateranya abantu ngo yiyumvamo ko ya kintu yakora. Hanyuma ngo akora ikigirwamana agishyira mu kibaya cyitwa Dura. Aravuga ngo utazakiramya ngo hari igihano kimutegereje. Baravuga ngo azatwikwa ajugunye mu itanura ry'umuriro. Ariko harimo abagabo bari baramize Imana idakangwa n'urusaku rw'abantu. Hari abagabo bari baramize Imana mu mitsi no mu migusokoro. Hari abagabo bari baramize Imana idakangwa n'uko imvura yaguye cyangwa izuba ryatse. Hari abagabo bari baramize Imana badakangwa n'uko abantu bose babavaho. Hanyuma ngo bagiye kunama bose mu kibaya cyitwa Dura. Abahanga parliament yose yateranye ngo hanyuma bavugije amafirimbi sinyari ivuze, abantu bose barunama. Ariko Saduraka, Meshake na Abedenego ayo mazina ni yazwi, ariko muri siko bitwaga. Hanyuma navuga ngo ntabwo turi bwubararire ikigirwamana kitavuga, kitumva, kitagaragara, kitanatumva, nta yindi sinyigaragaza ko twakibararira. Hanyuma ngo banga kunama, banze kunama igihugu cyose kibavaho, ngo bajya kubwira umwami bati hari abagabo bagusuzuguye. Yavuze amagambo atatu akomeye, reka mvugemo nkarimwe. Ijambo rya mbere yababwiye ngo ariko ni mwe mwabyitumye kugira ngo mugandire itegeko ryanjye cyangwa mwashatse kunkorera kudeta. Ijambo rya kabiri baramubwira ngo none se ni Imana ki iri bakize kuboko kwanjye gukomeye. Baramuhindukirira, baramureba, baramubwira ngo imitekerereze yawe n'amagambo twavuga ntago yabishyikira, ntago twagusubiza ijambo na rimwe. Ariko Imana twizera ibasha kudukiza, ariko nayo itadukiza ntago turi bwubarare igishushanyo wakoze. Hari ibintu bidashoboka, uko wabigenza kose hari ibidashoboka. Bagwa narabakunze n'ukuri kw'Imana. Ngo umwami azabiranwa n'uburakari, abajugunye mu itanura ry'umuriro basanga marayika arimo.
ngo agenda agendamo agiye kurunguruka niwe muntu niwe mwami w'umupagani weretswe Yesu Kristo aravuga ngo mbonye abagabo batatu ariko mbonye muntu wa kane aragenda agenda kandi arasa n'umwana w'Imana Imana irigaragaza bwana sifiwe hanyuma Imana igenda yigaragaza muri ubwo buryo igihe cyo gutaha kigeze kirataha ndashaka kugira kuri ijambo nasomye hanyuma ngo igihe cyo gutaha kigeze barataha baratanagwa mu byiciro bitatu kubwa Nehemiya kubwa Zerubabeli no kubwa Ezira mu batashe rero hari abasigaye muri Babiloni barasigara kubera impamvu ntazi niba ari ubukene niba ari iki ariko hari abasigaye kubwa impamvu rero igituma utari watabarwa hari cyatumye Imana igusigaza suko Imana yabuze imbaraga zakuvana huri ahubwo iragira ngo izakwiyesherezeho icyubahiro kandi ibyizaguha bizabinyuranye n'iby'abandi ariko Mana yanjye ibyizaguha bizaba binyuranye n'iby'abandi ni Imana ifite inzira zirenga igihumbi muzitarakoresha rero harimo niyawe izere Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Barasigara kuko kuva mu bwashuri ukagira muri Israheli rwari urugendo ruri hagati y'amezi abiri n'amezi ane n'amaguru kandi bagomba guca mu bwato ntago byari biboroherera ubwo ntekereza ko abasigaye bari impamvu zimwe z'ubukene hanyuma ngo barasigara mu basigaye rero harimo uwitwa Morodekayi ndetse n'abandi bari bafite imwe bakeye rero abo birigerageza kuvuga n'umwene wabo umwe mu basigaye rero na wasigaramo ariko wagize igihe arapfa apfuye basiga gakobwa kitwaga Hadasa Hadasa mu izina rye giheorayo ni izina risobanura ngo ni parufe ikintu gihumura neza arasigara asigara ari impfubye Morodekayi rero aramurokirita amuzaniwe hanyuma sinzi rero kwestanse yabaye yisanga ibwami arimo akora akazi k'ibwami ariko Morodekayi asigarana ibintu bibiri ijambo rya mbere aravuga ngo nubwo nsigaye nsigaranye Imana isumba byose icya kabiri aravuga ngo nubwo nsigaye sinzarekura intwaro yitwa amasengesho reka ntangarize abantu muri Karuvari ntangarize abantu muri Nazareth mbabwire ngo Imana ibasha kuvuguruza imigambi y'abadayimoni Imana ibasha kuvuguruza amatangazo bamanitse Imana ibasha kuvuguruza ibyo bakuvugaho bitajyanye n'amasezerano y'Imana kandi bikora ishingiye ku cyo wizeye Bwana Yesu asifiwe erega Imana ifite ubushobozi umuntu mwegeze kundeba ndi Kigali aha kandi hepfa kugira ngo nikurese aha hepfa arandeba senga nene namutiye ikote nagiye gusenga nimubone nambaye neza bureka mbabwize ukuri buri muntu nakubwira aho ageze ajya banza kubwire background ye Bwana sifiwe Bwana sifiwe koko mu bintu Imana ikora harimo ibintu bitatu reka mvuge kimwe iyi hamagaye umuntu hari ibintu bitatu ikora ihindura icyambere ikuvana ahantu hamwe ikakugeza ahandi Paul yaravuze ngo ituvana mu bwiza itujyana mu bundi arimo ngo bituma asiga ibiri inyuma ngasanga gusengira ibiri imbere ngo asiga ibiri inyuma ngasatira ibiri imbere ngo ashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye ngo sinibwira ko maze kugisingira ngo ahubwo sijye genyine ngo hari n'abandi bategereje kuzaboneka kwe bose iyi Imana iguhamagaye ikuvana ahantu ikujyana ahandi Nabwo ikurekera ahantu hamwe ntago umana bwawe bwagaragarira aho ngaho icyakabiri hindura izina umuntu mwarandeba rero namutiye ikote nditiriye ngisubijeyo arandeba naramubwirije ubutumwa arangije arandeba arambwira ngo warambwirije uvuga n'Imana neza ariko iyo nkurebye nta n'umugishungana n'ishaka ufite muri Kigali kandi nza yari yaravuze cyo nkundira Imana rero ibivuga ari amagambo ariko bikazagaruka ari ibikorwa reka mbisubire mibi Imana ivuga ijambo ari ijambo nyine risanzwe ariko bikazagaruka ari ibikorwa arande barambwira ngo iwacu kuhagera uvuye hano Kigali icyo gihe byari 1300 ampereza 1500 arambwira ngo nguhaye tike nkugiriye impuhwe urategesha 1300 nasaguka n'aya mandazi ariko ugende uje kugwa iwanyu nta kantu kangana gutya kangana gutya Imana izi kuvuguruza ibyo abantu bavuze Numva nibyo arandezona numva nibyo Ndatambira Imana n'umuntu atashye rero nirengagije icyo Imana yavuganye nanjye ngo mfuka menyibwira nti ndagusezeye rero umugisha w'Ikigali bari numvishwe nakunda Imana ubundi Imana irangwa n'ibintu bitatu icyambere iravuga cyakabiri irumva cyagatatu irakora Umuntu mwegeranye umubwire ngo ntabwo wibeshye wasenze Imana nyayo umubwire gutyo Babwira akantu burya abazimu barandura niwicara n'umuntu ukabona afite abazimu bo gupinga uhaguruke physical appearance agahita kureberaho afite kuriya aravuga iki uriya capacity doesn't digana gute
akabanza akabyanaliza. Kambaze nkubwira iby'ubwenge mu kanya tujye mu mwuka. Sasa sinatangiye theology kandi. Bwana sifiwe. Ndapfuka mambwira Imana ndiragusezeye. Dore runaka yavuze, nari ngiye kuvuga izina rye nibeshye. Dore runaka yavuze, numvishwe, rirambwira ngo yavuze, ariko sinje wavuze. Ujya kuza ntiyavuze, ariko ujya kuza ninje wavuze. Nzakugirira neza, nzakujya imbere. Ibyo navuze nzabiso. Ndahaguma. Njyaso natibye kurya ifiriti. Duhuye ndamubwira, arambwira ngo kutatashye ntimana yambuje ati narabivuze. Wanasifiwe. Wanasifiwe. Arambwira ngo tegereza tuzarebe. Uyu munsi yo muciyeho manura ikirahuri. Kandi bumoso bwanjye nkamanura ikirahure. Nkamubwira nti Imana ikumpere umugisha. Naba mfite akantu nkamuhereza. Kuko urwego ngezeho ntagararugeraho. Si musuzuguye. Ariko Imana ishobora kuvuguruza ibyo abantu bavuze. Nuyi Kigali. Nzabivuga ningaro nyageri mu numunakubwira ngo duraho ngeze zakubwira ahantu avuye ave kuko mu bintu bagaragaza icyubaro cy'Imana ni imirimo yayo kandi imirimo nago muzayibonera mu giti muzayibonera mu bantu bwana sifiwe kubangana nti asuko ntarya ureka da nitaye presidentielle niko ngana ikigaragaza ko ndya nuko nsa n'icyuya ndi hombira. Ibingibi ntabwo ureba rekareka ubusura nokuma ibingibi nini utumayoneze turi gusohoka inyuma ariko ibi byavuye hehe nashonje inzara y'icyatsi n'umutuku n'umuhondo n'ubururu sose zirashorerana ndazisonza reka nigarukire zirashorerana imwe kagivaho indi kazaho urumva zigakora defile y'icyatsi yavaho hakaza y'umutuku nkayibwira nti namuri umuntu wejo yavuye. Ntabwo umunsi ndi buvuga ubuhamya. Nzabuvuga ni ingaruka. Gye nagiye kurambagiza nambaye inkweto z'abagore za Godas. Madame arambiye ngo arambwira ngo Imana nubwo zaba eshanu sinakwemera. Nanjye mpita mubwira nti sinakwemera kubera ko mfite amavuta ukaba na mugufi. Ariko kwari ukwihagararaho nari mpfuye. Barasigara sinzi impamvu basigaye. Ariko basigara n'Imana idapfa. Basigara n'Imana idasaza, basigara Imana itunama, basigara n'Imana ivuga bikaba, ihindura ibihe, igahindura amateka, igatanga urubya, ikicaza adepista, ikicaza kune, igahoza marira, ikazamura ibendera ryo kunesha, uwayubashe, ikamuha ijambo, barayisigarana, barayisigarana. Ndashaka umurokore utarwanya Imana muri iri teraniro. Akaba kifitiye icyizere, akaba yumva ari aho izamugeza, atere haleluya atanze abandi, haleluya yica abazima. Barakoze barasigara ariko bavuze ngo barasigara nihangane munasekere nubwo mwamba dupfukamunwa ariko ni muwa mukeye ndabibonera bihe naho Yesu yigeze kuvuga ijambo rikomeye mu gice cya 10 muri Luka aravuga ngo nimugira ahantu bakabakira wanasifiwe ngo ariko mukahasanga abanyamahoro ngo muzarya ibyo babakirije niba nangize mu batiriho ayo mahoro ariko ngo nimuhagera bashobora no kubakira ariko ari abanyamwaga umuntu ashobora kukwakira ariko akambije agahanga icyo gihe wibaza ibibazo bitatu icyamuro ibibazo bitakose ni ibyanyuma mpaye icya kabiri ukibaza ariko se umwana ndamucuze nta kintu ari bumuhe none se ntabindi asigara donc urabyibaza icyo gihe Yesu yaravuze rero ngo muzabirye ariko musa n'abahaguruka nimurangiza muko nk'umuntu mukungugu mwiruke mwigendere munyemerere rero muke nanjye mfashwe. Niba ari ikintu kinezeza umukozi w'Imana igihe ahagaze ahangaha ni igihuvuga uti amavuta yabwiriza uti sukuma injiri yavuga uti kabisa aho turi kumwe icyo gihe ubumucomeka kuri prize y'imwuka se wowe se tugire dute wana sifiwe ntabwo Yesu yakora igitangaza ku muntu urakaye no. Ntabwo Yesu akora igitangaza kigwa hasi kerekada kigomba kuba gifite ahantu kiri buhagarare kandi agikorera umuntu wese none se Yesu ko atazuye abapfu bose
Yesu katahumuye impumyi zose. Ahubwo hari yatekaga yitwaga Baritoromayi ngo baciyeho agana ahantu yitwa Yeriko. Arabaza ati ariko uciyeho ninde? Bati nuvuga bikaba. Uwose ni uwazuye Lazaro. Uwose ni uwazuye umwana wa Yayiro. Ati nange reka nirwaneho. Ko batambutse ati reka nirwaneho. Arataka ati Yesu we! Bati ceceka. Bati ceceka nyamanza. We ntiyakumva uri nyagupfa zero. Arongera ati magambo yanyu ndayamenyereye. Yesu we! Yesu niyumva baticeceka Imana ishoboye kuvuguruza mwene Dawidi mbabarira ngo Yesu arahagarara ntiyarafite gahunda yo kumukora ibitangaza hari igihe Yesu aba adafite gahunda yo gukora igitangaza uwo munsi ariko uburyo wamwitayeho agatema ngo kuko wagize gutya kuko wigize gutya ariko mwanyita mu kavuga ngo amenara Muno mwegeranye ubwire ngo wagaragaje ko wahageze basi mubwire gutyo. Kibura garagaze ko yahageze. Nese nutirwanaho n'indi gufitiye imbabazi. Ngo Yesu arahagara ntabwo yarafite gahunda yo gukora ibitangaza. Reka mabwiriza akantu umite nkomeza iri jambo. Nubwo Yesu yaba ataduhamagaye tutaje mu nama yadutumiyemo. Ariko twahagera tukavuga izina rye gusa. Ntabwo yatuvanira mwaho. Ngo arahindukira abwira ngo uhamagaye ninde bati ni Baritoromayi. Eh arabwira ngo mwe mwamucecekeshaga mugende mu munzanire. None se abamucecekeshaga ubwo bagiye bambwira ngo ceceka ahubwo bagiye bamwubashye. Batire ga wigira ikibazo araguhamagaye watwemerera tukakujyana. Ari we. Barasigara. Ngo basigara sinzi ukuntu Morodekayi yageze ibwami reka nihute ngo ahagere ariko hajyana Imana ishobora ibintu byose ahajyana Imana ireba igahinguranya no mu rupango ahasanga umwami witwa Ahasuwerusi uyu mwami yarangwaga n'ibintu bitatu bikomeye icyambere ngo yagiraga ubwibone busumbi birafite cyakabiri ngo yagiraga agasuzuguru kamwe kanagaragara inyuma icya gatatu ngo yagiraga ubushotoranye bwinshi nta mana yari afite ariko turanamurenganya bibiliya navuga ngo hari ubwoko ariko niba mbivuze neza mu migani ngo hari ubwoko bugira amaso y'ubwibone ngo amaso bayareba ngo bakayavana mu gihene bene uyu muntu nta nubwo yibona bitewe n'amafaranga afite yibona bitewe n'akaranda y'iwabo hari umuntu wibona kuko atari mwiza cyangwa kuko ari mwiza no akibona gusa kubera karande yiwaba akajya yibona gusa bakirata ko ntabamenye kandi ngo ntiwamubaza n'igihumbi ariko ubundi uriya we nubahe to hari abantu bibona gutyo gusa reka ne kubitindaho mbibutse ko shitani abugingo n'ubatari yasambana ntarangwa n'inzoka ikintu cyamuvanye mu ijuru n'ubwibone Umusi watewe n'umwuka wo kwibona uzamenye ngo Imana igukonforma na Satani ihita yigirayo wanasifiwe mvuze nabise kandi abantu benshi babana n'ubwibone ntibabimenye ntibanabwihane bakabwitiranya n'ibintu bitatu iterambere urwego bariho n'intambwe bamaze gutera kandi nibabyihana kubera iki ni icyaha kitabuza umuntu gusinzira ugifite abayumva ari duruwaze nayo yo arasinzira te havashama reka nigarukire ibyo byaha byarangaga Ahasuwerusi Morodekayi warangwa n'ivi atoza Hadasa aramubwira ngo mwana wa aha turi abanyagano nta burenganzira dufite na identite yacu irahanga ariko Imana twize nyemera twihata amavi ahari zatuzamura icyatumye dusigara ahari zatuzamura Bwana sifiwe barasenga buri imana igira inzira nyinshi barasenga bukeye wa mwamaterwa n'ubwibone arivanga ariko ni igihe gihugu ntari natera baramubwira ngo ni igihugu cy'ubugira iki arabwira ngo ngiye kugifata kugira ngo bimenyekane ko nange mfite imbaraga ngo ategure ingabo arivanga ngo mujye gutera ubugira iki nange numve ko ndi umuntu w'umugabo ateguye ingabo arazibwira ngo abagira iki bakunda ubutunzi mugende mwambaye amazahabu nimugera mu batsinde mubafushikije zahabu abagira iki bamenye ubwenge baravanga ngo Ahasuwerusi aragira ngo twishime hejuru namwe ntimwite kuko bari buze muze mubafate mubagwa gitumo mubice mubarangize ngo ingabo ziragenda zigeze mu bugira iki ku musozi witwa Salamis ngo zigwa mu murambushe ziratsindwa zisubirayo zimwaye Ahasuwerusi aravuga ati ndamwaye
Imana imbabarire ikumwariza abantu bahagaze ku misozi bashaka kukumwaza nabo. Imana imbabarire ibahindukira nibamwaze. Imana imbabarire ibakande ibananize. Imana imbabarire izamura ibendera ryo kunesha ku buzima bwawe. Imana imbabarire aho bagutegeye, Imana ihagusimbutse. Imana imbabarire aho wazi kutazarenga, Imana ihakurenze. Ubanza nabakuye mu mwuka. Kandi ndi umunyamwuka pe. Ariko mwihangane mbahe bibiliya. Baragaruka. Bagarutse rero niho umwami yateguye iminsi 180 kubera impamvu eshatu. Impamvu ya mbere ngo kugira ngo azibanganye imenyetso by'uko yatsinzwe. Icya kabiri ngo kugira ngo ategure strategy nshya z'intambara. Icya gatatu ngo kugira ngo abiyemereho ko ari umwami utajya ananirwa. Ababwira ati nta kibazo nubwo natsinzwe ariko dutegure indi ntambara. Ngo ategure iminsi 180. Nihuse. Muri ya minsi 180 nayo arasinda. Ngo asinze atangira kwirata. Bwa bwibone. Niba hari ikintu gikoze isoni burya n'ubwibone. Ngo aribona. Arabwira ati kumureba mwabagabo mwe mwabakarudaya mwe. Ngiye ndi umuntu w'umugabo w'icyubahiro bategeye turabizi hanyuma ndakomeye bategeye turabizi ikindi mfite umugore mwiza ibyo murabizi ko ndi umuntu ukomeye bate hafi hafi shanatwe dufite abagore beza ngo arirata abiyemeraho kandi ubwo yarafite undi mugore witwa Fashiti uraho nawe yateguye ibindi birori rero abantu bajya bibaza ngo kubera iki Fashiti yakuwe ku ngoma mu kanya nk'ako guhumbya umugabo we yarirasi yirata n'ibitiratwa baramubwira ngo ngaho muzane arabwira ngo umugore wanjye nta nenge nimwe afite reka mu mutumire mu muzane yambaye ubusa Vashiti arabyanga arazana amubwira ngo koko ubwambure bwawe mbwereke n'abagabo bataraba byihanganire byiburanze nambaye kandi itegeko ry'abaperesi ryaravanga umwami wivuguruje akwiye kuva ku ngoma cyangwa agapfa umwami rero abakoze icyaha kubera impamvu y'Imana sinza aho Imana igiye kunyura ngo igutabare Imana ashaka umwana guto wepfyo ngi sinza aho Imana igiye kunyura ariko ifite inzira igiye kunyuramo ikazamura ibendera ryo kunesha muranyumvise bavandi Sawa umwami ngo barivuguruje yivuguruze baramubwira ngo abagore bose bazadusuzugura umugore tuzategeka ryose azadusuzugura none irukana Vashiti ngo yirukana Vashiti atakaza position mu kanya gato yakubera impamvu y'Imana reka nihute ngo iminsi ishize rero ngo babona ko umwami akeneye umugore bibira bango batekereza abagore bose mu gihugu bwanasifiwe ariko hagato muri ya minsi 180 y'ibirori hari harimo umugabo umwe inkone ebyiri yitwaga Bigitari na Teresh bari bene ba umwami ngo bashaka gukora kudeta bashaka guca gasuzuguro k'uyu mwami baravuga ngo reka tumwice hanyuma amaso yari ari muri Mordekai iri kwirema umwuka aramubwira ngo hano hagiye kuba kudeta none genda uburira umwami mana we ngo aragenda burira umwami basuzunya basanga n'ukuri basanze ari ukuri rero baravuga ngo none ni mu mwihorere ariko mu byandike mu bishyira ahantu Bigitari na Teresh barabica ariko babyandika ahantu mu gitabo cyitwa ubucurabwenge reka nihute umwami rero ngo babona ashatse umugore ngo bashaka mu gihugu cyose bamuzanira abakobwa beza ariko ngo Mordekayi arabyumva aravuga ngo mwana wa nawe uri umukobwa mwiza ntugende nk'abakarudayi ntugende nk'abakobwa bina ugende nk'umunyamasengesho ugende wizeye Imana isumba byose haba imbogamizi rero iya mbere ni uko uyu mwana atari uwo muri icyo gihugu icya kabiri yari afite izina ry'abaheburayo rya Hadasa Aba tse ndagenda mbyitwaye mu ngo baricara bahindura izina baravuga ngo genda witwa Esteri Esteri ni izina ry'igikarudayo bisobanura ngo ni inyenyeri wanasifiwe wanasifiwe umwana agenda yuzuye umwuka wera kandi tegeko yabango umwami ararane n'umukobwa ejo azavuge ko ari we yatoranije bibiri iravuga ngo agezeyo rero wanasifiwe sinari impari ariko nekeza ko yarembye ndirivuga ngo misozi itararemwa Isitarabumbwa uhereye kera kose urukundo wahoze sinari impari ariko yararirimbye wanasifiwe myaka ijyana ibyiyise amazi ahura bikibagirana vuba inzozi z'umuntu twaririmba amavuta muzaho ko muririmba ubwiza bumuzaho bibiri avuga ngo agitunguka imbere y'umwami aramubaza ngo witwa nde aramubwira ngo nitwa Esteri aramubwira ngo none se bire bashaka abandi bagore biki hari umukobwa mwiza usumba abandi muri iki gihugu mana yanjye we niwe mugore mbonye atanga itegeko aravuga ngo none aha nkugize umwami kazi ndatangaza itangazo rivuga ngo harabe Imana yimuye nirangize kwicaza ibyo ni ukuri reka mbivuge hari abantu Imana yimuye kugira ngo isezerano ryawe risohore hari ibintu bibaye kugira ngo isezerano ryawe risohore hari Imana yagurukije ku ntebe kugira ngo Imana yikwicezeho ya ntebe Imana yavuze hari Imana yimuyeho uzi impamvu ni
nuko yanzu Imana yakubwiye ntabwo izava mu ijuru, iri ahantu kandi ku isi. Na cya kibanza gifite umuntu cyanditseho, hari ukuntu Imana izabigira mukorere mize, hari ukuntu muzajya kwa noteri, sinzi uko igiye kubigenza. Imana ibahumugisha. Esther aragenda agera ibwami, bwana sifiwe, ngo agezeyo asa n'ubagiyemo gatoya. Hanyuma umwami arebye asanga nta wundi muntu wamwegera hafi aho, uretse ngo ashakisha abantu bose, abandi baramugambaniraga, ngo aragenda ashaka umugabo witwa Hamani. Hamani akaba ava mu muryango w'Abamareki, babandi Imana yari irwaye inzigo. Ngeze ku musozo, nuko nashatse gusa guhuza ibi bintu kugira ngo ngere ku ijambo nari nasomye. Bwana Yesu asifiwe. Ngo asanga amusanga arabango genda we premier minsi, ngo aramwiyegereza. Ahageze ngo hasanga umugabo witwa Morodekayi kandi amurwaye inzigo. Arabaza ngo uyu ni wahe? Arabaza ngo uyu nguyu ni uwo mu Bayuda? Ati Abayuda tuzirana nabo. Niko gutanga itegeko rero. Arabaza ngo ninjya nsohoka mwese mujye mwunama, ninjya nsohoka mwese mujye muca bugufi, ninjya nsohoka mwese mujye muvuga ngo turakubaha rwose, uri umuntu ukomeye. Morodekayi aravuga ngo kuva kera abantu biwacu ntabwo tujya dupfukamira abantu, dupfukamira Imana isumba byose. Mu muco dufite ntabwo tujya dupfukamira abantu, dupfukamira Imana isumba byose. Imana yacu niyo gupfukamirwa gusa. Ngo umugabo ararakara ati nicyo nashakaga, ajya gutanga ibiguzi kugira ngo azabice. Bibiliya iravuga rero, bwana sifiwe, ngo batanga itangazo ngo ku itariki 15 z'ukwezi kwa 12 Abayuda bose bazapfa. Sinzi ukuntu Imana ibigenza. Morodekayi atuma kuri Esteri arabwira ngo nta kizabuza Abayuda gutabarwa, ariko naho utabikora Imana izabatabara, ariko wowe n'inzu yasi zabonekana. Basenga amasengesho y'iminsi ngahe itatu, ngo basenga amasengesho y'iminsi itatu umwami abura ibitotsi. Ngeze ku musozo mwihangane, umwami abura iki? Reka mvuge ngo umuntu wese ufite umugisha wawe Imana imubuza ibitotsi. Kambivuga nitonze, ahantu umugisha wawe uri Imana nihabuza ibitotsi. Ahantu akazi kawe kari Imana nihabuza umutekano. Ahantu fiance wawe ari nabura umutekano. Ahantu icyerekezo cyawe kiri nihabura umutekano. Ahantu ibyishimo byawe biri Imana nihabuza umutekano. Imana nihabuza ibitotsi. Mwamabura ibitotsi. Mwijoro bati turirimbe, ati mwiririmba mu gicuku ntago bimfasha. Mwijoro ati nose tuzana ibiryo, ati nariye ndahaza. Hanyuma ngo arabwira ati ndashaka gusoma, bazana igitabo cy'ubucurabwenge. Basomye ndafashijwe mu kabyaramwe, ngo bagwa ku izina ryitwa Morodekayi. Baravuga ngo Morodekayi w'Umuyuda niwe wareze inkono y'umwami Bigitani na Tereshi ko bagiye kwica umwami. Twarasuzumye dusanga ni ukuri, full stop. Umwami ngo umutima ujya mu gitereko. Arabaza ngo uyu mugabo aracyariho? Batari ku irembo. Hari ishimwe yahawe se bamwitura ibyo batishwe. Abarizwa mu cyiciro cyangangaye cy'ubudehe bati ntacyo. Bamuhaye gira inka se batishwe. Yishyirwa mitiweli se baterekada. Abana be bariza se bati ni umutinduraho ku irembo. Aravuga ati ntabwo byumvikana. Amasengesho wasenze arongeye yeburwa imbere y'Imana. Izina ryawe Imana irongeye irihaye agace. Haleluya! Hari igihe usenga ukagira ngo Imana yagutaye, ariko uyu mugoroba reka mpanure ntafite ubwoba. Izina ryawe rirongera rikomanza umutima w'Imana. Amasengesho yawe arongera akomanza umutima w'Imana. Ese Imana igira ikirema nimugoroba cyangwa ibyihorere twitaye? Gira ibintu irema ni ukuri kose.